بس بلا شوكية خوي هاي مال muri industry ya sinema cyane cyane iyo unjiye muri kariyeri iyo uzi 3D birushaho kuba byiza cyane. Muri industry ya sinema naho habamo imibare. Iyo uzi ibintu bijyanye na decametre uzi imibare birashoboka cyane kuba wa filime udakoresheje green screen cyangwa se blue screen ukaba ushobora kuba umwakitere yakina role ebyiri zitandukanye agakina imyanya y'abantu babiri kandi ari mukira nawe ubwe, ariko ubwo bisaba kugira ngo director abazi gupima no kuyobora uwo mu acteur. Iyo bigiye muri conversation ho urumva bari gukina bo ebyiri biba bisaba kugira ngo abe yumva ibyo agiye gukina hawe ku giti kiri ku ruhande rumwe no ku rundi ruhande rw'undi mu acteur kandi ari umuntu umwe ukina ibyo byombi bibiri, byose birashoboka. Nibyo nakubwiraga, yuzi 3D cyangwa se 3 dimension birashoboka ko wabikora neza kandi ukabihuza bigatanga scene nziza. Yuzi mask and the truck bikorohera kugira ngo ushobore kuba wafata ibyo wamudarinze then ubihuze na location wafashe wongeramo ibintu mu kongeramo ibindi bintu tubyita rotoscoping, ariko yuzi kuba wabihuza ugakora match move na scene irushaho kuba nziza. Birashoboka cyane kuba niba ushobora gucana amatara ugakora icyo twita night light cyangwa se ugakora light day, ni ibintu biba bishoboka cyane kuba wanamudaringa utabona ugakora amanywa ndetse ukaba washobora no kuba wakora ijoro, byose birashoboka.